Ni karibu. Meze bite? Sawa. Ese kuza kunyengura umwana wawe umukozi wo kugira gute? Araryamye. Cyangwa se kutashya wariye karungu ubu namahorora? Oya ntago. Ntabwo ari uko kutashya wambaye uniform. Ahubwo ndakubaza niba ngize Imana nkasimbukira mu rugo nakomokaza kunyingura ari wowe. Ufite umukozi bwoko ki yakora iki bituma ibyacuma ataza kunyingura? Oya ariko nta kibazo chérie. Nta kibazo? Kado! Harimo akabaje kumara iki simba na Kadogo! Kadogo! Yego mabujo. Ngwino hano. Nta soni. Reka ukimubaza icyo kibazo. Dore ngo. Wa boss. Nitasha. Sawa. N'umukozi wazanye se? Yego. None se mabuja, uyu niwe mugabo wawe w'umwinjira bajya bavuga hano muri quartier. Ibyo ninde ubikubwiye ko ushanuka? Barabivuga na jyamenye. Bande se babivuga? Ntabwo renze umugabo wawe. Wabikuye hehe? Oya biravugwa, afande biravugwa rwose. Uwanja wake kaingia sasa. Kushana kugira amagambo Urabona menshi. isura yanjye ari y'umwinjira? Ndabyumva ko batika kwambara ngo ntago. Umunwa wawe kawe uzagukora. Ase mabuja kubaza ni ikibazo. Genda hose. Uyu munwa wawe nzafata ngushire muri ruhanga. Queen. Uyu muhungu amukuye. Baramunzaniye. Bande. Nakoraga mu giporoso noneho mpita mbona akazi hano nyine mitanze. Niko shaka. Naho tuziranye? Yewe. Eh. Ahantu tuziranye. Uri amasara yangaye? Ni ubwa mbere. Ni ubwa mbere? Ni ubwa mbere afande. Ni n'ubwa mbere nkoze mu rugo rw'abapolisi. Yo nyuma ndebe. Indikira nanone turebe. Intoki gutya, intoki zawe ziri intoki zawe. Zirambura imbere yanjye. Intoki zanjye kari izo mu cyaro ngira ngo nizi Kigali. Kwenye uwanja wake kaingia sasa. Tugende, bugiye. Karibu mu rugo. Umpa karibu wowe. Umpa karibu amahurunguru. Kweli. Uyu muhungu ko ntabwo mukwe mu bigo byawe bya auto école. Kare. Urambwiza ukuri? Reka ni umuntu wamumaye. Icyo mvuze uracyumvise? Ntacyumvise cyane. Kandi hari umuntu. Wese umuzi. Umuzi muri ibyo bigo. Arasa n'ikivumvuri kimaze iminsi gikora perime kuyibona byabaye urugamba. Kiba kiri aho niba kitabizi. Niho kikamburanya. None ubwabyo ankubisira jambo gusa ngo umugabo mwinjira. Nitumva ko ikintu ushobora kuba mfa nawe. Mubwira garuka hano. Mama ya. Kadogo! Game over. Kadogo! Kwenye uwanja wake kaingia sasa. Niko sha. Karame boss. Karame. Wabuze gutwara imodoka? Yewe. Oya. Wabarigeze kwiga? No mu rugo twatwaraga ibitogotogo ntago imodoka nayo. Wabarigeze ukora perime bikakunanira? Perime? Hapi ni gare sinzi kwitwara ubwo natinyuka imodoka koko. Wigeze uyiga se basi ngo byange? Imodoka? Ntago wapi twe wacu biga A no mu rubonye kategori ni bari A bari A ya moto. Ibintu by'amakategori simbizi. Amazina yanjye? Alphonse. Alphonse. Yego. Abantu bamuzi? Ntaho nkuzi. Ni ukuri kw'Imana afande ni ubwa mbere nkoze no mu rugo rwa polisi sindanafungwa kujya mu mbora no mu rugo nanjye mwana iyo bagiye guhaha ninjye batuma ndizewe pe na mukuru wanjye w'igisambo ngo bamujyanye kwa Kabuga twaramubuze ntabwo ngiye ibintu hanyuma se nuri igisambo bakubwiye ko mu kazi ko mu rugo mu byakuzanye hano harimo no kubwejagura boshye imbwa bakandagiye umurizo amagambo usukiranye ubwayo kududuzanye wayina mashini ganira se umwanzi ibyo bintu bikuye he ya mashini ganira se umwanzi ni ukuri kw'Imana afande ni ukuri uri kuntera ubwoba nyine mbonyaga mbona ibimashini ko by'ibifaru simbizi ngewe nta kintu mba nibyo by'umwinjira nuko nabyumvise ntacyo byihore byo mwinjira naza kwereka aho nkwinjiza mu mwobo w'intozi cyangwa mu mutiba w'inzuki aho ntakwinjizamo kavamo wabyibushye nese ko hari abakozi bakora muri biriya byo hakurya kandi mu mwobo w'intozi njya kukwinjizamo ni ukuri kw'Imana njye Manase ubanza umve neza singavuga ngo mvugiremo ndabanza nkuremo imyenda yo hasi mfate amavi nyazirike kunda neza maze ngukanyage ndakwinjiza mu mwobo w'intozi ubanjemo akabuno ni ukuri kw'Imana ndaba ndebeye ngewe hanyuma muyaje kuzanya hano mu kazi ko mu rwaje gukora hano harimo ubwo bwanwa burebure wajya n'ubwimbwa ndabwogosha afande ndabwogosha uzi ngo wateka icyayi umuntu akakinywa oya ntago ndi gukora mu gikoni cyane ndi gukora ku gipangu ariko no mu gikoni rimwe na rimwe mu majadari hanyuma ubwo bwanwa bukurikiza nde ndabwogosha nta bwanwa afite shoje akaba nta bwanwa afite bukurikije nde ubwanwa n'ubwo sogokuru yari afite papa ntabwo akunda ubwanwa sogokuru ashyinguyemo hano oya ntabwo ashyinguye nuko none ndikwaza ngo ubwo bwanwa hano hantu ubukurikije nde nawe nuko umutora imico y'ahantu ugiye ndabishyira ku murongo hanyuma icyo gisatsi nacyo ndaza kurekura iyo shyamba wikoreye ku mutwe ariko ntabwo ari ishyamba afande ntabwo ari ishyamba ariko birashoboka ko nta mabwiriza baraguhaye ngo umenye kondisiyo zigenderwa hano amabwiriza yarampaye n'ayo makuru y'uko uri umwinjira nayumvanye abantu biraho ndavuga ni se umwinjira mumbwira amakuru ndumva ngenda nyine wambwiwe nande nande ko buja twa turi kuri botike hano kwa Manuel era abandi bakozi bakora mu bipangu bya ruguru barakuvuga ngo uriya rugo uriya mabuje mwiza kuko mabuje uri mwiza barabivuga cyane ukuri kw'Imana baravuga ati uriya mabuje mwiza ngafite umugabo w'umwinjira ariko nawe ubona ko ari mwiza koko ubwiza. Ubwiza bwa gikristo, ariko ntabwo Nawe ubona ko ari mwiza. Bwa gikristo afande, ntabwo Buriya nagukobora, buriya nagushyiramo sonde umuhogo nkabanza nkawuziba. Ibintu byo gukoboka. Wabyumvise? Bijemo gute tubijwe? Rero nshobora kugenda nkazana kirire, nkabanza nkuzuza ku mutima, nkabanza nkawujombagura kandi nkazirekamo ukabana nazo. Turabishyira ku murongo. Nkakwica buhoro buhoro. Hari ubwo nsanzwe mvuga amabuja. Wabyumvise? Hari ubwo nsanzwe mvuga. Amagambo yawe niyo uzasiga ugira umunwa muremure. Uriya Undi muntu uri kuvugana nawe uramusanze. Nyokobujya ni mwiza. Ayo maso uhora uturumbe nk'ay'intumbutsi nayashyiramo urusenda ibiro 2. Ntabwo nzongera kukumenya. Nagura akabanga nkaminjiramo ukabanza ukabyumva. Ntabwo nzongera kuvugana na Mabuja. Hanyuma se shaka umugabo witwa Regis wamuzi? Regis? Ntawe uzi? Wapi, ni ukuri. N'imiryango yanyu ntawe mwigeze mugiramo? Regis? Wapi, ntawe nzi rwose. Nta n'umuntu nzi witwa Regis. N'umuntu nzi witwaga Regis kera. Wari akuriye komine ya Gitarama ngo François Regis. Numvaga babivuga kera, ntabwo nigeze mbyumva cyane. Yego. Yego. Nabyo nabyumviraga kure. Okay, jya mu kazi kawe. Murakoze rwose. Jya mu kazi kawe. Uriya rero mbasheri, uyu muhungu azi ngo arankwepye kandi njye manase ukuntu meze nk'inzovu. Umuntu nabonye bashe imyaka 200 ngeraza nkamumenya. Ariko wasanga abantu baseka. Ntabwo rero Regis. Wasanga abantu baseka. Ni mukuru wanjye wamumaye. Birashoboka abantu bajya basa wasanga bamugana atari we nkeka, ubwo nta wamenya impamvu nyine. Yego. Namaze shiri. Urakonje se? Ntakonje cyane, ntabwo imvura nyinshi. Urakonje kweli? Niyo mpamvu njya mubwira ngo ngiye kwambara ariya matiriningi pe. Oya, uri kwambara matiriningi ariko. Ubuse bari ngombwa ko tujye turi Musanze icyazanye biho. Yego komana yanjye. Ndakujyana ibyumba. Agiye rimwe ariko nari ndangiye pe. Si biro ariko nari namwe mujya mukabya haza akabeho ngo numva nkonje. Ni ubuzima busanzwe urumva ukonje. Ko bari abantu b'ibyumba babayeho bate? Oya, barabimenyera gute? Ese ahantu hajya haka izuba? Oya, izuba rirahaba cyane kandi. Urabeshya. Yego. Njye nagiye mu gihe cy'imvura nyinshi nyinshi hari mubyara wanjye wari wamukoreye y'ubukwe, ariko ndakubwiza ukuri ntabwo wose burya. Sheri, hanyuma se ubwo ko numva nshaka kugira icyo ndya? Oya, bwira wa muhirindira zana. Kadaba? Yego. Ngwino. Hanyuma akazajya kantwara nkumva neza neza wagira ngo umushyitsi mu rugo. I know. Ariko ubwo ngwino hano. Gushaka. Yego. Muno ugomba guhorana impapuro rimwe ibarura. Oya, nuko mabuja ahamagara kenshi yicaye ku samanje agiye kumbwira komande njya kumukorera. Uko mukayandika boshye ari akabari yagiyemo. Oya, nibwo biyo bwiza ko abantu bize igikoni. Kuva hano muri salo ujya mu gikoni mu metero zingahe ko utawafashe mu mutwe. Kwiga igikoni bisaba gukora ukurikirana white paper, black paper kugira ngo nyine. Hanyuma se ubwiwe n'iki komande igiye kuguha? Nyine ndata. Muba igiye gukora igikoma izo white paper na black paper. Ndavuga ibyo yambwiye. Abe gukaranga ubunyobwa bwo guhekenye byose ubikeneye. Umukobwa mwiza cyangwa umugore mwiza igikoma afande. Umukobwa mwiza n'umugore mwiza. Munyanga ndajyamenye. Ubu nafata ururimi nkarukurura nkaruzirika hakurya hariya kuri iriya nkingi. Ntabwo nzongera gukoresha mvuga. Ukamara iminota 20 ururimi ruziritse hariya hakurya. Ntabwo nzongera gukoresha mvuga. Ntabwo nzongera gukoresha. Ndabitabye mabuja. Nshaka nkorera agatoki karimo utunyobwa n'utudagara n'ikirungo. Iyo nibyo niba ushaka. Agatoki karimo ubunyobwa n'utudagara. Sinambaye utuntu two mu nyanja. Indagara z'indundi cyangwa z'indagara indagara z'umuntu. Ubwo nazana Zanzibar rero. Urazana Zanzibar nizo mutumye. Nyine indagara nziza zo mu Zanzibar. Urabizana se ubwo stock ara ntihari n'iri mu kimwe cyose. Nyine ndavuga ibyo mfata muri stock, ntabwo mvuga kubigura hanze kandi indagara zihari. Boss mbakorera iki? Ko nyine wenda uhura nanjye narakijijwe ariko ubundi nazahanirwa kwica umuntu. Icyo mbakorera ni ikibazo koko. Okay. Teka imyumbati n'ibishyimbo. Imyumbati bizira amavuta. Imyumbati n'ibishyimbo bizira amavuta. Yego. Safana reka kwikomeza. Njye nikomeza. Ese kuri mu rugo urajya kurya ibyo bintu bikomeye. Kubaza kwikomeza kwanjye gushingiye kuva ariko wowe ungena ibyo ndya. Ariko wakariya agafiriti uri muri konje nawe. Ndakubwira ngo ibyo ndya ni njye ubigena. Akavana imyumbati ntabwo. Ifiriti ni iy'abana nkawe bagifite amahahara. Mbese ubwo nimba korere. Mubwiye ko ibyo nshaka kurya. Okay. Amagambo menshi. Mbanze ibyande. Bikorere rimwe. Afande n'ubu ikibazo hano kiri. Bikorere rimwe dufite igikoni i Kigali. Icya mbere cyo ibintu ngiye kubatekera simbikunda. Kubiteka. Uteka ibyo ukunda wowe. Nuwe ndajya urumva yifuza. Okay, bivuze ngo uteke. Okay, genda uteke nta kibazo. Oya ntabwo ugiye kwiteka nese ubwo komande. Ugenda uteke. Wagiye uburyo se uja kubwira iyi nturi wayizeye kubera iki? Afande nuko ntabwo nabitekereje ntabwo nabitekereje imbaje. Kinyamushondwe kinyamunjonjorero wakizanye ureba. Mwiyorera ubwo ngubwo nyine arakeneye gukoresha ni by'abantu byanyu ubwo ni imyumbati n'ibishyimbo. Yego. N'amaminwa ubwo bikaza n'umunyu byonyine ubwo n'agafiti ku ruhande ugakirashoka gafite nanjye nkagakoresha ndajya menye kumande ukuntu umuntu ayikora. Wakoze ibyo twagusabye ukareka gukora ibyo tutagusabye. Okay. Niko wari wakubitwa n'umugabo utari so? Nyine byari byakubaho yego cyangwa oya nibwo mubajije. Ariko mabuja umugabo utari so we yaragukubita yego cyangwa oya? Fana kuri kwimana ntabwo birambaho. Sava. Yego ariko nitwara neza kandi tuzabana neza. Tuzabana uko yagiye gucyansanga. Nabone tuzabana neza cyane. Nawe ubundi hari umuntu nawe tumaze gusara ku gipangu aciye yivugisha ngo ubugambo ngo mugabo umwinjira mu modoka ye ndayibonye. Ni ubivuze ntabwo kwima. Afana ko mubwize ko ntabwo bivuze. Ni ubivuze. Ni umunatiraga nanone wagiye kwivuza. Hari mbandire. Ni umuntu ubivugiye ku gipangu ntabwo ari ngiye. Hanyuma atazabivuze. Uko sha ndamubwiye ngo n'undi munsi nimugakine n'urugo. Kuki utategera ko bavuga wowe ko nawe uri umugabo? Yego. Ngende umugabo. Ijambo ry'umwinjira. Uwo mungu tumye warivuze ngo yereke na videre kubivugwa wamubona. Kandi ahise yiruka. Wamubona? Ahise yiruka ngo simubwira ko ari afanda. Nta mugabo uruka ngasiga imbwa mwirwa ndakumva. Imbwa ibizi kwiruka mu nyanja. Nese ndamenye kurusha kweli. Buri upfakaye bamfunze cyangwa se bakanyica nzira kwica umuntu nanjye byagushimisha. None wazengurutse ince zose zishoboka ushaka umukozi urangije uramubura ku buryo bakuzana iki gipapuro. Ntabwo mbizi pe ubwo nyine wakoze ikosa ni mukuru wanjye wamumaye tumwirukane se. Niba umukunda nka mukuru wawe muhindura injyana. Sawa, nimufasha kwanza. Urugiye no mu kazi. Meze neza. Ngiye mu kazi mu kanya gato cyane ndaba ngiye. Amakuru se? Meze ute? Meze neza. Ntawe tuziranyira? Tujya duhura. Hano kuri Eto. Duhurira hese? Mu minsi yashize twarabonanye ndakeka ari nubwo twanavuganye ahubwo gusaba nimero uranazimpa. Yego. Urumva ko dusanzwe tuziranye muri make. Muri auto école. Voilà. Turi mu muzamini. Twarabonanye kabisa. Uri umunyeshuri harya wowe? Oye ngende umwarimu. Voilà ndakwibutsa. Hafi ya bose. Mise nkwibuka buriya rero iyo turi mu kazi kuriya umuntu aba ashyushye cyane ari gukora ibintu bitandukanye. Bishoboka ko umuntu atapfa kwibuka. Hanyuma se bite ko unsanze mu rugo? Urumva burya nguhamagara. Kuko nayo nifuje ko twanabonanira ahandi hantu ariko nambwiye ati nsanga mu rugo nabyo numva ni sawa cyane ko nanjye burya ni hano nkunda guca buri munsi iyo ngiye mu kazi. Iyo ndi mu kazi biragora gutinda kuri telefone. Nge manase ukuntu nteye niba ni mu kazi gahunda yanjye ni akazi. Narakubonye buriya niwo mwihariko wanjye. Nakubonye cyane. Hanyuma se amahoro wowe muvandi? Ni amahoro. Harya izina ninde? Njye nitwa Bitoto. Yego ratani. Iyo ne narishatse naribuka. Rega twamanye iminota nk'itanu tuganiramo nabwo ariko mbona ko bari abanyeshuri banyu nabo hari ukuntu mubama niba ikibazo ari abarimu. Niba ikibazo ari mwebwe abanyeshuri nako umwarimu yaba ikibazo gute? Ntacyo nta kibazo rwose. Hanyuma ndagira ngo umbwire rero. Sasa urabona mfite abanyeshuri bagera muri babiri ariko uwampaye impamvu yumvikana yatuma tubonana ni umwe ndumva ntabwo ari ibintu bikomeye ku buryo twajya no kubitindamo cyanca hirya hino mbica ku ruhande. Hanyuma arifuza ko twabonana ngo bigende bite? Urumva yari yambwiye ati maze gukora perime bwa mbere bwa kabiri iyi ni inshuro ya gatatu ndi kumwigisha azongera akore. Yego. Ku itariki 12 none nagiraga ngo njye nawe twivuganira ngo ndamucangahe ubundi wowe byorohe muri make ni kitu kidogo uri kuvuga. Aha bite byoroha be ya mama ya buriya rero ndagira ngo nkubwire ngo Ibyo uri kuvuga ni nko gushakira amata ku kimasa. Uwanja wake kaingia sasa. Njye Manase aka kazi kamaze imyaka 22. Ese ku buryo sinzigera ndya ruswa na rimwe. Ibyo tutaganira. Indahiro narahiye umunsi wa mbere mpasinga kudakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Wabyumvise? Okay, basi icyo ugomba kumenya ngiki muvandimwe, njyewe nta muntu n'umwe nzaha perime kuko atayikoreye ngo kubera ko ampaye amafaranga. Wabyumvise? Icyo utari uzi ugomba kumenya ni uko n'abazifite mu buryo budasobanutse nzagenda nzitoragura mpaka nkazibambura. Oya hanze biragaragara. Ngenda ngo oya biragaragara. Duwe byoroshye. Ntabwo byoroshye. Njyewe gahunda mfite kujya mbona gusa uri kutera zigzag mu muhanda uje na circulation ngo hagita ngo akaperime ujye gukora bundi bushya kuyikuramo. Kuko nibwo bushakashatsi mazemo iminsi mvuga nti izi perime abana bafite mu muhanda meke barazikoreye. Wowe nturi mwarimu. Nturi mwarimu. Biba byagoye ko kubaza nturi mwarimu. Okay, niba yizi noneho ugasanga umuntu ubwe aragenda agonga amaborudire, aragonga imikindo, arakobora ibipangu by'abantu. Biriya ni accident nta nuse. Noneho njya mbibona cyane cyane nko muri ambutiyaje bagenda basomana, ugasanga imodoka igenda isunika ingenzi yayo. Ndakubwiye ngo mu mezi nk'abiri gusa cyangwa 3 hari abantu muzajya baza kongera kwiga muzi ko babonye perime bari bazifite. Okay, none reka nkwereke none uko tubikora. Kandi none nkubwire ngo umva bitoto cyane gato cyane amasegonda 5 yonyine. Ndayaguhaye. Yego. Njyewe reka umunyeshuri aba ari wowe ubwawe uzamwikoreshereza ubibone ko yize. Ubanze iba nawe uvuga uti nubwo agira ubwoba bwo yageze ku kizamini reka nkubwire arayize. Reka nkubwire umuntu wize. Reka nkubwire we subutu onge wambona aho mbera mubi. Oya fanda. Ndako ngo polisi ntabwo tubire kurya ruswa ngo dutange perimi. Rero nabo batumye ubwo muri make ni perimi wamaze ni ruswa wamaze kuyima. Wayima nicyo bisobanuye. Oya nayo naguhaye. Nyuraho. Oya fanda mbabarira no. Bitoto. Oya mnuko Bitoto. Ndakubwiye ngo mbabarira pe. Ntabwo polisi mubona duhagaze mu muhanda ngo twese ikindi twakora. Wabyumvise? Oya muri mu kazi. Akazi kangira ngenda ndahira navuze ko ntazakoresha ubasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Urandatira amafaranga wowe ngo kugira ntange perimi. Nawe ubwo nayikwambura. Oya mbabarira chef. Chef nukuri mbabarira ntabwo nzongera. Ntabwo nzongera kukoza na moya. Oya ndahari pe ndahari. Aha. Uretse havesi. Oya ndahari. Yes, afande Ramazani. Nzana panda gari hano. Wacha gisambo nzana panda gari hano. Nzana panda gari nkwereke. Makayabu uranzana ruswa iwanjye. Toka kure mbesire mushenzi wa noma. Shara hariya vuba. Wareba ikipe ariko. Burya nje iyo haranda rimwe mbaze ko igitego kigomba kuboneka. Barasha. Yes, ibintu umva badutega Liverpool kuko umva yadutsinda. Umva do. Wow! Sinabikubwiraga. Aya. Ikipe turayihaniza ahubwo. Sha. Yakuna baserebura ariko umusore muzima arandisha. Man City ku mutima. Arandisha. Umusore w'ibihugu ufatika rwose. Uziko igitego numvishe kuri radio nkagira ngo neza abantu. Uyu ngo resatuye? Narayisatuye rwose. Ah, igitego ni cyiza. Uziko nta kipe yagera kuri Man City. Nibibaho. Habi. Nibishoboka na rimwe. Nishaka kwishirira. Kuri Man City, Man City. Usubira haramu ikunda. Uretse shaka rupangi. Man City ni ikipe yacu y'igikundiro. Ko shaka. Umupira wakoye. Uwe. Uyu mupira wa Man City. Ese Man City abiri gukina nkaba nta mupira wayo mfite. Man City abiri gukina nkaba nta mupira wayo mfite. Umupira? Yego. Wambaye ko ari Man City akina kubera Man City rwose. Man City ni ikipe niyumvamo njyewe irimo irakina abari mu. Yego. Nitaye ko yamanutse muri iyi minsi kuko urabona ko muri iyi minsi agezweho Barca kubera ba Lamine Yamal ibintu nk'ibyo, ariko uko bigenda kose Man City iracyari ikipe iri undefeated kabisa. Uko byagenda kose ibiryo bikurikira nta kibazo. Ubikurikirana ibindi bindekere niko. Ariyo twe. Njyewe ni bisanzwe. Byihore ni bitegetse. Y'abafana babiri ba Man City bahuye. Ndakubaza. No kurya birahagarara. Harya witwa nde? No kurya birahagarara n'urugo rwaje gutegeka. Ndaje ndagutuganya. Witwa nde? Ndashaka amazina yawe. Alphonse Boss. Ariko ubwe cyagiye. Ntabwo urejeje. Njyewe. Oya, umupira wawe yo kuba indangamuntu ngira ngo urumurizo w'umukara. Ese umupira wambaye indangamuntu. Niko. Umutereri wowe kubyo udahindura umurizo sha. Kuba byarategetse. Imbeba y'urume ihorana ibisokozo ku Njye ndi inkoramutima ya Man City. Uri Man City. Imana ya Man City. Ni ukuri pe. Umunara w'umuzi. Wowe. Iyo foto nkwereka. Uje si Nyaruda nyambara mu biganiro. Nyaruda. Ufite amaso aturumbutsemo wagira ngo ari kunywa itabi. Sinzi Urwo rusatsi ni ukora Man City. Oya ariko njya numva. Ese abantu bafite amafaranga. Koresha. Ariko ni ukuri ntabwo. Ariko mu by'ukuri ubu ni muzima ushatse akamuna ushatse Ugiye kuba ni ikindi kibazo nkoze ni iki? Ndakubaza iyo umbeshye umva nkubwire chérie. Umuhungu ntabwo Uyu muhungu dukute inshuro zirenga 20. Oya ntabwo ari njye no kuri kw'Imana. Ushaka kumpakanya. Afana ntabwo ni ukuri. Ushaka kumpakanya. Ndabikumvisha ku ngufu. Uko siko umuntu arenga. Ngaho ngushyira ukabyemera. Uko siko umuntu arenga. Wowe ntunatekereza ngo ukubeshya umuntu kurusha ubwenge n'amashuri n'ubushobozi n'imbaraga. Nitwa Alphonse sinitwa Regis. Arakuragera uhinduke Regis. Uyu muhungu chérie turi kubeshya. Iyi foto ni nde? Yego mana nyagasani. Iyi foto ni nde? Ubwo se umuntu urambeshya. Umuntu arihakana gutya. Urambeshya. Urakuzije. Ni wowe. Ariko ushobora kuba ari AI. Ni AI ni ukuri. Uracyahakana. Uretse afande ushobora kuba ari AI. AI ubwiye ngo ushyiramo umuntu nkora ifoto wandika amazina gusa izana umuntu nyine gusa. Aho twahuriye hose ukora ibizamini. Ubwabyo n'amajwi mbanyafata. AI yaraje ifata n'ijwi rya rehindura uzana ijwi n'iryo. Ifata ubwanwa bwo bujagaraye wagira ngo ni uduru tw'umutara turi mu matsinda warangiza ukajya kubeshya. Afana ukuri urebye. Rero niyo mpamvu mbabwira ngo rimwe rimwe ngatambona mfite umunabi ukibaza impamvu nawukuye mba nuhuye n'ibimonyo nk'ibi ngibi. Afana ukuri kw'Imana. None urambwira iyi sazi uretse kuyikubita inyundo igapfa buri kintu wakora ni iki? Ubwenge bwawe ntabwo ikibazo ari Man City. Ubwenge bwawe bungana iki? Burahari bundi. Ese muzi ikintu kibi kidasanzwe koko. Ndakubaza urwo warujemo Safa waje ushaka akazi. Waje gushaka akazi bisanzwe. Aho munenge ko n'ubwenge ugira n'ukuntu mbona ntunatekereze ko ubonye ari Manase. Njyewe ahubwo wasanga yari yakubonye yakumenye yakurengagije. Warangiza ukanyita umwinjira. Urugo rwawe ko bavuga ko uri umwinjira ntabwo njye mbivuga. Ukazakurikirana nanjye. Bavuga ko ndi umwinjira. Oya ako Safa. Ndaje nkwereke aho mwinjiza. Si ubwa mbere ko ndaje mwinjiza mu izuru ry'urushinge. Ariko nuko mumbabare ntabwo njye mbara mbikoresha nabigambiriye. Njye mbanje kureba match no gusa. Regis umupira uratureze. Regis aho gusa mubaze. Niba uri kwiga ngo uzabone uko utsinda perime noneho. Uri kwiga? Njye ibintu bya perime njye. Rwose ntabyo. Uri kwiga ngo uzayibone noneho? Bya perime ntabwo mbibamo njye ntabwo. Ubwo warayamanitse cyangwa uzasubira? Narayamanitse ntabwo nzasubira. Hanyuma se kwifatura Regis kwita Alphonse. Ariko ukomeje kuzanyiba cyane. Alphonse ryo zina ryanjye ari Regis n'akabyiniro. Ni Alphonse rwose. Regis n'akabyiniro. Ukadahomba harya bikarekeze urikata utundi. Banyita Alphonse cyane. Niko wagiye nini. N'akabyiniro. Iyi foto ari kuri iyi mashini. Yaraje kuri manganya kuri mashini zihinga, kuri mashini zihinga. Yaje gukora F. Umunsi niwe cyane. Murenge ni wa mahurungu. Ninjye ariko hari haciyemo igihe njye ntabwo nibukaga. Ntabwo nibukaga isura kuko nibukaga ko ari the city wari ntabwo nibukaga ko yego ntabwo nibukaga ko hanyuma kuza kwinjira mu rugo rwanjye ugashaka kunjijisha gahunda kwa kuzanyica no kunyiba ugamije iki? Ntabwo umva kwinjira iwawe njye naragiretse ngenda gushakira akazi mu mabuja twageze mu mabuja. Nigeze nkubwira nabi. Nigeze reka ibyo byanga gushya se. Bambwira nasa ko gufuturana za kumbwira nabi mu rugo rwawe. Ariko twabanye neza. Ndakubaza noneho niki wari ugamije ujye guhindura amazina yawe? Njyewe Alphonse niryo zina ryanjye. Muri banyita Alphonse. Ariko nagukebanya mu gihumbi ukabanza kuva ibyiza ukora n'imboga. Ubwabo bw'umuyemo se byuzuye umuyemo makeya byibuze. Niko shaka. Afande ariko ni ukuri kw'Imana. Ngere hariya. Akindi muzakindi afande nisingiye gupfira muri uru rugo nisingiye nciriza ibiryo. Utsindwa ku kizamini nkaza gukora iwawe ntabwo ari ikibazo nuko afande ntabwo nigeze mbigana. Wowe kuza gukora si ikibazo. Kuzahinduye amazina. Dufite kesi zimeze zityo zo guhora abantu bagenda mu ngo z'abantu bagahindura amazina nkana kubaza uko bahemuka. Uko umuntu asize yishe umuntu. Kumva igihe yateruye inzu yose akayeza akayijyana. Urambwira impamvu ahindura izina ryawe. Ariko guhindura izina ukoresha impapuro mpimbano, ariko guhindura amazina utabiherewe uburenganzira. Nta mpapuro nakoresha ukuri. Sanze ibintu byose binananiza neza nta kibazo. Nabitetse. Ntabwo urashirira. Ariko iwe hari akamagina ariko ndakubwiye ngo ndakubwiye ngo magi yihorere. Niyo byanashirira n'uburenganzira bwanjye. Nageze ngambirira gukora. Ngo umva kandi ntuze kuntinza. Ndashaka ngo umbwire ngo Wahinduye amazina uje gukora hano kubera iki? Nahinduye kubera ibyo mwanyeretse uje gukora perimi inshuro 1 2 3 kangahe narakurebaga. Reka nkubwize, njye nagiye kuri NIDA numvaga ndambiwe kwitwa Regis, ahantu hose banyita Regis. Ugiye ko Regis ari izina ry'umwaka? Ni Alphonse, ni izina ryiza, nta muntu uzi ngo Alphonse utari umudogiteri, nta n'ikirara, nta n'abahanzi nzi bitwa Alphonse bazi no barananiranye. None se niko shaka Alphonse ni abantu bavuga inyangamugayo. Utararenga agatekerezo kumve neza. Umuntu yagiye kwa padiri yitwaga ngo Sembwa, ajya kwa padiri aramubwira ati ndagira ngo umpindurire izina. Padiri ati ushaka kwitwa nde? Ndagira ngo kwitwa Sembwa ndabirambe bintera ipfunwe, ndagira ngo nitwe Senyana. Uretse padiri aramurira amwitegereza ati gumana ibyo ufite, ntaho waba uvuye nta naho waba ugiye, kuko habaho n'inyana z'imbwa. Ndakoza uwo Alphonse umudogiteri kuba ari mbazi mu maso no mu mutwe we bigaragara, wubona waba umudogiteri wahikiye tuba bivura ibimonyo. Ariko nakingira sida twagishyura n'izindi ndwara kandi uzi ko nta mudogiteri ikoreshe simabajyanisa n'abantu b'ibirara cyane kubyo nta kintu akira. Genda ubwabyo unakimubona nawe ntabwo ushoboye. Ukimubona akaba yamubonye mu bucucu. Namaye na mukuru wanjye numvaga ko yanzaniye ikirara. Wowe ukimaze kumubona se akinyita umwinjira agatanya kundeba kwisa umwinjira no kuri dosiye bataziburize biravuga ntabwo ari njye wabivuze. Okay, ntacyo ukibyumva nawe ukabimbwira. None se ko nabyumvanye abasore rwose mbaye ndi umwinjira ubwo n'urwasi. Hari karo washyizemo hano, hari batoteje, hari umusumari, hari isima, hari amazi wavomye. Nta mazi navomye. Ariko na meshini fomu afanye umunsi ugiye gukubitwa ziziki ibintu nagomba gukora narabikoze. Njye amazina nasobanuye impamvu nafashe amazina, ariko ntabwo ari ikintu kibi nari ngambiriye no kwituma. Imyenda yazanye hano, imyenda yazanye ndayifite mike, ariko hari ntashonje. Mama yarambwiye ko imyenda izajya gusaza uzajya uyima, ndavuga ndaza kwambara na fani. Oya yanyi. Okay, ngo mwenda wambara. Oya mwenda ntabwo nambara. Mwenda wambara. Uniform wambara. Ntabwo nshaka kwambara uniform. Ufata uniform nyine nyambare nta kosi nakoze koko. Nukuri ko Imana igenda. Wumva nta myenda ugira umuntu w'umusore warangiza ngo imyenda kigira abakozi b'abakobwa ko aribo bazayimukana bagiye gushaka abagabo. Ngira ngo njye nabo reka mubwize ukoresha nzakenera cyane rwose. Hanyuma rero ntabwo nshaka guhemuka mbe mu kimonyo n'ubundi. Iyi nigwa habi ntacyo yamarira. Iyi nigwa habi riranga umutuku mu maso. Wowe uri nyamuca. Uri umuswa nabwo utarakomera. Wamfata mu kiganza. Wowe ntabwo nagufata watunga. Wanshimira nyamuca wowe. Nyamubwire ngo rero njye ntabwo nyashimira. Amahirwe ya nyuma ngo haye. Genda witekerezeho. Nuwumva ko ukumbuye urupfu nzakujyana muri parike y'Akagera ryose usoma impyisi. Nibyo ushaka nyine. Oya ntabwo nshaka gupfa warapfuye nibyo ushaka guhuhuka. Nzakujyana mu Kagera usome impyisi. Wabyumvise? Nese umuntu wanjye nkoze iki koko? Ureba Man City, ikipe ya Man City. Njye kumbuza nirebera Man City ukambihira. Ese kuki umera make? Ubwenge bwawe bukeya. Ndabaye uburenganzira bwo kuza kwicara uruhande rwa so. Ese mabuja kuko wowe gufana Arsenal kuki boss afana. Ikibazo cyawe ujya umunwa muremure ukunda no kuburana. Ntabwo ni kuzigira afana. Ntabwo uzi nyoko bujana n'ubwo uzi sobuja. Kugira ngo ubuze kwa mugana ari babandi mwirwa mutarama. Mubwire uyu muhungu njye naramwibwiriye kubera ko ni igiswa mu mutwe cyawe ujyanye impapuro zacikagutse nabwo zanduye banyagije. Umbaye impapuro koko. Ubwe ni umwe nagiye nkubwira uyu muhungu ntatazabona perime ndi cyo ni icyambere. Bireke yoboka kugera nakubwiye ngo jya mu igobe hari imbwa zazaro bakuye mu bipangu zabuze izisenza ibisenza ziriya. Bivuze ko narinje mu igobe ubwo sinsunkuye. Ayindutse igobe naje kwishakira ubuzima urahansana uraye. Njye ndi igobe. Wanyumvise? Aho musanze ni mu rugo. Ubwo njye ndi imbwa ukaba imbwa ifite umusuma nicyo avuze. Ntabwo ikintu bivuga no kuri kwimana. Ntabwo ngenda ndi kubaza nsobanuza amenya ngo ni bimeze bite. Aravuze ngo nzajya mu igobe, ndavuga ngo igobe narinzi ko ndije ariko ntabwo nzi ko igobe ari ahantu hatari mu mucyo pe. Nuko igobe ndaciye. Umaze kumenya ko igobe ari ihuriro ry'imbwa. Sibyo? Urajya mu mbwa udusenzi zabuze izizisenza. Ndajya muri rigori njye kubona ariko ntabwo nshaka guteza ibibazo abantu byinshi. Ababyeyi banjye mwamfashe neza nigikoza amakosa na. Yuranga upfukamye kuko nifata imyenda usohoke. Upfukamye utibeshye ugahaguruka. Ntabwo utani nonya gukubona. Ntabwo uzongera kumbona. Nzarangaza igihanga cyane najyemo Marie Josephine itike ugiye usoro Colombia. Colombia. Basi ngaho swa mahungu. Imyenda yagusaziye uri nduye mase bana. Wagabanyije amagambo ukajya gukora ibyo ukora. Urusaba gukasha. Ubutaha ubona umukozi nk'uyu yaje ubanza umumaro waje ugenzura. Oya, nubwo nzajya gukoresha umugeni njya kujya nkoresha Sawa. Icyo nkoze kutwibaza kumukurikirana.